Reka ngusuze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane udahwema kutwereka ko ubana natwe umunsi ku munsi ahorereye hose waba uri mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se uri hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Reka tukwifurize gukomeza kugubwa neza cyane. Nanone reka tuboneho kuguha ikaze muri iyi nkuru ya none juti mukundwa. Rero nyemerera turebere hamwe aya makuru ni amakuru ari kugarukaho cyane mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Abantu benshi bakaba bakomeje kugenda batanga ibitekerezo bitandukanye, bacitse ururondogo bakimara kumva ibyiyumvo nkuru y'incamugongo ikomeje kugenda igarukwaho. N'umupasiteri hano mu mujyi wa Kigali waje gupfira mu rusengero, dore ko amakuru akomeje kugenda agarukwaho. Bivugwa ko uyu mupasiteri yaba yiyahuriye muri runo rusengero. Ushobora kubise wibaza ibibazo byinshi kwa ibibazo tese uyu mupasiteri niki cyaba cyatumye yiyahurira muri uru rusengero? Ese nyuma yuko yiyahurira muri uru rusengero umubiri we waba wabonwe na bande? Ese ubuyobozi hano muri uyu mujyi wa Kigali bwa butangaza akuru uyu mupasiteri waje kwiyahurira muri uru rusengero? Ese idini rye ryo ryaba risobanura iki ku rupfu rw'uyu mupasiteri waje kuba yakwiyahurira muri runo rusengero? Byose rero uraje kugira ngo ubisobanukirwe muri iyi nkuru ya none. Turagusaba kudutega mu matwi ubundi ukagera ku musuzo w'inkuru kugira ngo uze gusobanukirwa n'izi by'aya makuru akomeje kugenda agarukwaho cyane ndetse anababaza abantu benshi cyane, dore ko uyu mupasiteri yakundwaga n'abantu benshi cyane cyane aho yasengeraga muri iri torero. Turibuze kuba twagarukaho muri iyi nkuru ya none. Byose rero turagusaba kugira ngo udutega amatwi ubundi uze kuza kubisobanukirwa. Turaje ngo tugusasanurire iby'iyi nkuru ikomeje kugenda irikuruza haba ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bigiye bitandukanye. Rero ibi ngibi bikaba bikomeje kugenda binasanishwa n'ifungwa ry'insengero. Aya makuru rero turaje tuyave imuzi n'imuzi kugira ngo usobanukirwe neza ese ko biri gusanishwa n'ifungwa ry'insengero kuba uyu mupasiteri yahuye byaba bihuriye hehe? Reka tugusabe gukanda kuri sabone cyangwa se subscribe, ntiwibagirwe gukanda ku nzogera kugira ngo tujye dushyiraho amakuru notification ujye uzibona uri mu babiri inkuru zacu ujye uzikurikirana gatanu kuri gatanu. Ni ibintu byiza cyane rero bikore kugira ngo tujye tubana gatanu kuri gatanu. Kurashya cyangwa se partage ya makuru uyasangize inshuti n'abavandimwe, ntiwibagirwe no ku like muri comment unasige igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane. Nkwaika tudatinze rero reka twanzike n'iyi nkuru ikomeje kugenda igarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga mu binyamakuru bigiye bitandukanye. Ni inkuru yabaye kimomo y'umupasiteri waje kwiyahurira mu rusengero nkuko bikomeje kugenda bigarukaho, dore ko umurambo we waje kuba wasangwa mu rusengero hano mu mujyi wa Kigali. Umurambo w'uyu mupasiteri ukaba waje gusangwa mu rusengero ubwo abakozi bakora amasuku mu rusengero bari baje gukora amasuku nabo batungurwa no gusanga pasiteri arimo yapfuye. Dore ko byakomeje kugenda binatera abantu benshi urujijo bibaza bate se akubera iki pasiteri yaje kuba yapfira mu rusengero. Ni inkuru iri kugarukaho cyane ndetse natanga ibiho ibitekerezo bigiye bitandukanye. Benshi bakaba bakomeje kugenda bacika urondogoro bavuga ko uyu mupasiteri ibi yakoze ari amahano, dore ko nkuko biri kugarukaho ngo yaje kwiyahurira mu rusengero. Se koko byari bikwiye ko umushumba yiyahurira mu rusengero? Ibibazo waba ufite byose rero ntago byagutera kujya kwiyahurira mu rusengero, dore ko akuba uri n'umushumba riba ari n'izina arikakaye cyane cyane nko kuba uyobora abantu b'abakirisito. Iki ngiki ni ikintu kitari cyiza cyane ndetse buri wese yaza kuba yagaya. Turaje rero turebere hamwe icyateye uyu mupasiteri kuba yajya kwiyahurira mu rusengero, dore ko bikomeje kugenda bihuzwa n'ifungwa ry'insengero. Nkuko rero byakomeje kugenda bigarukaho cyane n'abatari bakeya ku mbuga nkoranyambaga ndetse no binyamakuru bigiye bitandukanye. Uyu mupasiteri ngo icyamuteye kuza kwiyahurira mu rusengero ngo ni ubukene atewe n'uko abafunze insengero bakaba batagitura ngo abone amaturo. Ari rero byo byatumye afata umwanzuro wo kujya kwiyahurira mu rusengero. Benshi rero bakaba banenze iki cyemezo uyu mupasiteri yaje kuba yafata, dore ko bavuga ko kuba uyu mupasiteri yafashe iki cyemezo rwose ari ibintu bigayitse bitari bikwiye nk'umushumba wayoboraga abakirisitu
Inkuru rero yakomeje kugarukwaho bamwe mu bakristo basengera muri iri torero nabo bagize icyo batangaza, nabo dore ko bavuze ko byabatunguye kuba pasiteri wabo yafashe uyu mwanzuro wo kuba yajya kwiyahurira mu rusengero. Benshi bakaba bifata nk'umuvumo cyangwa se bakaba bifata nk'amahano uyu mupasiteri yaje kuba yakora, bakaba bakomeje kugenda batanga ibitekerezo bavuga ati uyu mupasiteri kubera iki yaje mu rusengero iyabikorerwe niba yumvaga kwihanganira kubaho mu buzima butoroshye bimunaniye yafata umwanzuro akabikorera iwe. Benshi rero bacitse ururondogo bakimara kumva ibyaya amakuru, dore ko mu gihe gishize aribwo hafashwe umwanzuro wo gufunga insengero bitewe nuko harizo babonaga zitujuje ibisabwa, cyane cyane nko kuba insengero zidafite imirinda nkuba ndetse no kuba azidafite sound proof ndetse no kuba aho zubatswe hatari amapave cyangwa se atari superpave nkuko byakomeje kugenda bigarukwaho. Ariho rero hahise hafatwa umwanzuro uko zimwe mu nsengero zitujije ibisabwa zigomba kuba azafatirwa umwanzuro uko zafungwa, ndetse hakaba hahise hazaho n'undi mwanzuro wo kuvuga ngo insengero zubatswe mu manegeka ndetse n'insengero zishaje zigomba kuba azasenywa. Naho rero ngo uyu mupasite nawe ari mu pasiteri bayoboraga insengero zimwe azaje kuba zafatirwa iyi myanzuro ariko wo kubyihanganira biranga, aribwo rero bwiharangiye afashe iki cyemezo cyo kwimanika mu kagozi, dore ko basanze yimanitse mu kagozi mu rusengero. Ariho rero byakomeje kugenda bitera abantu benshi urujijo bavuga bati se uyu mupasiteri koko yaba yakoze aya mahano yo kuza kuyahurira mu rusengero cyangwa n'abantu baba bamugiriye nayo bakaza kumumanika mu rusengero kugira ngo babe bayobya uburari bavuge ko uyu mupasiteri yahuye. Iyi ni inkuru rero itari kuvugwaho rumwe n'abantu benshi bagiye batandukanye, benshi bavuga bati uyu mupasiteri ntabwo yaba yiyahuye, ahubwo hari ababa baje bamumanika mu rusengero bamwishe, abandi nabo bakavuga bati nibyo koko uyu mupasiteri yaba yiyahuye. Ni inkuru rero ikomeje kugenda igarukwaho cyane, benshi bakomeje kugenda bayitangaho ibitekerezo abigiye bitandukanye. Abantu biciro bakaba bacitse ururondogoro ku mbuga nkoranyambaga mu binyamakuru bigiye bitandukanye. Inkuru ikomeje kugenda igarukwaho cyane n'umupasiteri waje kuba yakora amantu nkuko abyakomeje kugenda bigarukwaho n'abatari bakeya. Biciro bakaba baje kuba bababazwa n'amahano uyu mupasiteri yaje kuba yakorera muri uru rusengero. Ni inkuru iri kubabaza benshi, ni inkuru yababaje imitima ya benshi cyane cyane aba Kristo uyu mupasiteri yashumbaga, bikaba rero byababaje mu buryo bukomeye cyane. Natwe rero twari tuje kugira ngo tukugezeho update z'iyi nkuru yakomeje kugenda ibabaza abatari ibakeya. Niba ari ubwa mbere ubanye natwe, reka tugusabe gukanda kuri subscribe cyangwa subscribe, ntiwibagirwe gukanda ku nzogera kugira ngo nitujye dushyira amakuru notification ujye uzibonere mu ba mbere inkuru zacu ujye uzikurikirana gatanu kuri gatanu. Ni ibintu byiza cyane rero bikore kugira ngo amakuru yacu nitujye tuyashyiraho ujye uyabona uri mu ba mbere. Kurashaka cyangwa se partage aya makuru yasangize inshuti n'abavandimwe, ukeneye wibagirwe ku like ujye hasi no muri comment ube wasiga igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane, byiza ubishime ndetse n'ibindi nabyo binenga kugira ngo tubone uburyo dukosora tujye tukugezaho amakuru acukumburanwa ubuhanga, amakuru acukumburanwa ubushishozi ndetse amakuru yizewe cyane. Wakoze kuba natwe rero, ciao ciao, bye bye, amakuru nakagaruka.